Aya arafite ku ruhande safi ya shuti herejwe na Mangwende cyajya kantu hari ariko munyezama koze save hari shot Manishime Emmanuel arekuye Rutwitsi atwika ishoti rikomeye cyane twita Gatarina umunyezamu dukuza Yesu arongurutse inyuma ye asanga rwanyeganyeze shoti rikomeye cyane hano Manishimwe Emmanuel shoti rikomeye cyane hariya ku munota 27 afunguye konte ye muri Asam Rwanda Premier League 2018 2019 ya igitego cyiza cyane rikaba yahagurukije abafana ba APR Football Club bityo APR ikaba iyoboye none uburyo byatangiye Savio Savio yakoze 136 hariya umunyezamu kurakasi ariko reba hano Erikiera ari marava uburyo yatakaga rebe bari kure cyane kandi na Kayezu urabona yashatse kumufrena ariko ntibyamukundiye kugira ngo Savio shuti ya shot hano niho ryaturutse reba bagenzi be asaba kuri bench bati mwana wacu rwose urakoze cyane igitego cyesa antuka Iranzi Jean-Claude cheza na Ombolenga anashindwa baada na mpira Ombolenga memena lakini shindwa kule pigo wakampa nafasi akakunja mguu na kuachilia mkwaju mkali Etincelle 2 APR 2 Etincelle hawajapata lolote angalia jinsi mpira umerudia hapo mpira karudi pale kachilia mkwaju mkali goalkeeper hangeweza kufanya lolote. Naam, pendwa mtazamaji, hapa ni vifijo na nderemo upande wa timu ya APR ambapo mchezaji Mangwende leo anaandikisha bao lake la pili baada ya kupokea mpira kutoka huko kwenye eneo la hatari, basi akaachia mkwaju. Bao ni hakuna tofauti. Gura dekoderi ya Azam TV ku mafaranga 50 yonyine tukongera ifatabuguzi ry'amezi 2 kuri book ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash ndetse no kubaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.